Nongeye kubaha ikaze, ni Tech AB Rwanda. Ese nawe hari igihe waba wari ufite telefone ebyiri, ariko imwe yashizemo umuriro, ushaka kuyicaginga, ukumva ntabwo ukeneye kuba wakuramo batiri yawe ngo ukuremo simukadi, ariko ukibaza uko wabigenza igihe baza kuguhamagara, ukavuga ati: "Reka mbe nafata simukadi yanjye nyimurire mu yindi telefone." Muri iyi videwo tugiye kukwereka uko code wakoresha kugira ngo umuntu naza kuguhamagara uze kumwitaba ku yindi telefone, kandi telefone yawe n'ubundi utiriwe uyikuramo simukadi. Ni ukuvuga ngo ufite telefone ebyiri, muri izo telefone ebyiri ufite, imwe ntabwo ushaka kuyigendana, ariko abantu baraza kuyiguhamagaraho. Noneho nimba baza kuyiguhamagaraho kandi utari buyigendane, urumva nibagushaka ntibakubona. Aha rero tugiye kukwereka intambwe ku yindi icyo wakora kugira ngo niba umuntu ari buze gukenera kuguhamagara, kandi iyo telefone ari buze gukenera kuguhamagaraho wowe utari buyigendane, tugiye kukwereka code wakoresha kugira ngo aze kuguhamagara kuri ya phone wagendanye kandi itarimo ya simukadi ari kuguhamagaraho. Iyi ni Tech AB Rwanda. Nimba ubona iyi videwo igiye kugufasha, hita ukanda like, niba uri mushyashya ukande subscribe, kanda share, ubundi tugiye gutangira. Nubona iyi videwo igufashije, urahita uduha na comment. Reka dutangire, tuze aha dusanzwe kwandika nimero za telefone, tuze turakanda ***. Izi ni zimwe muri za code bita call forwarding, turakanda 21, niturangiza dukanda akanyenyeri. Aha ngaha uhita wandika nimero ya telefone ushaka ko wa muntu naguhamagara uza kumwitabiraho. Ntabwo ari nimero ya telefone usanganywe, ntabwo ari nimero ya telefone ya yindi ufite, ya yindi ubikorera muri ya telefone utaza kugendana cyangwa ya telefone udashaka kuza gukoresha. Mbere y'uko ujya kuyicaginga uravuga ati: "Iyi telefone mu mwanya ntabwo nza kuza kuba nyifite, kanze nkande iyi code."